Nyine reba ukuntu abantu bashya tu, reba ukuntu abantu bashya. Umujene yari yifitiye akamoto kiwe, ariko akoresha muri transport ashaka n'amafaranga, ariko reba do karahiye mwana, karahiye kose, kararangiye kabisa. Wenda amahirwe afite nuko ashobora kuba afite ka assurance, ariko sinzi tu. Man, niba kuba wari wageze ku nzozi zawe ukongera ukazigura mu masegonda atarenze 2, abantu bakagushungera birenze byataje. Reba ukuntu abantu bashungera abantu, amafaranga ari gushya kabisa. Sha cyaziye kabisa, isi ntisakaye bro, isi ntisakaye kabisa. Rebera kure, abantu bari gufotora. Ibyo birarenze, ibyo biba birenze. Hari nk'ujya kubona ukabona imodoka irahiye avuye kurangura man, do ndebera no kuri kw'Imana.